uba uwanyuma reka nanjye kugeza ukure simeze kumbwiza ukure ndajya nkubwira ko ntingize none akunda muri umuntu wawe habe naga ugeze mu kire umva habe na rimwe uvuze mu kire uvuze mu kire ntabwo nize nkunda muri umuntu wawe habe na rimwe kwijana ntitana umuko uzanjye ntitwa ndakwicira ndakumugaza nyica ndakumugaza kwanzi kubona muri umuntu wawe mwajya mu mupingura Nubundi se kuba gukunda byabuza ko nundi muntu agukunda. Oyoyo Faustin. Ako sinzi niba unganye gutyo utarigeze ujya mu rukundo. Kwanza wowe. Nawe no rukundo rimwe. Nubundo rimwe. Ubundo mu rukundo ndagufitiye ndagukunda. Faustin wambabare ko kukanya ukareka kumva. Ari nese yakubwiye ko yabaye akangahe? Ubu gatatu. Ngo akangahe? Ubu gatatu. Niba hari umuntu wo ubeshya kuri isi niwe wa mbere nje ucanga warine arine umuntu wabe wa 33 nabangaye ngo yabangwa kangahe ngabiki sekibi we niba hari umuntu wo ubeshya kuri isi niwe wa mbere nje ucanga warine arine umuntu wabe wa 33 nabangaye ngo yabangwa kangahe ngabiki ahubwo nawe misi mikeye uraje bu wanyuma uzisanga mu banyuma Jewe mubambere banyuma ari ninga bokangahe ari nge nyibwire neza kabo wa gatatu sibyo nkubwira se kutamaze neza ko wayobye ntago sinzi ngiye Faustin eh eh man no ashorambe semana umuzimu ngiyewe ntabwo ndi umuzimu ni ngiye dewo yo ni wowe ntago sho yo eh yo uracyabo yo wase tigari igeze fasa ngiyewe ndi ho I'm not going to be able to do it. Uburyo bavuga ko ntari muzima njewe yo ni nje kanguka yo ubandi mwe wanyu umeze ute graho amakuru se ni sawa ma nishimiye kongera kukubona ye Faustin nishimiye kongera kukubona mwa siko nari nzi ko wapfuye wari uzi ko napfuye yes mana nyagasani umva ndiho Imana yarandinze ariko warapfuye uragaruka aha ni inkuru ndende iminsi ngahe iminsi nkivi wawe uko fofo yari yarabimbiye nta n'umunsi washizemo ntaragushaka ngo nkubure telefone ibiki ni inkuru ndende urumva nese wari uri imana naraguhize
ndagushaka imiferege mu ngo ntanga amatangazo njya polisi ndagenda mani waruri nizuko ese mani kubera iki se babaso wagiye kwije ese nta nubwo waruzi ko tuzagushaka mani cyane birebire ni birebire Faustin ni birebire niba waruyanje ukaba warumeze neza mani ukareba igihe gishize ariko nano kugerageza ngo mpamagare mani inkuru yanjye nayikubwira ni cyumweru ntabwo rero aha duhuriye Nah, cyo kugira ngo birangire gusa ndishimye kongera kukubona. Nah, cyo koreka mugisha. Ubase tujyane nje kukwereka aho sigaye ntuye mana. Eh, niba ufite umwanya twagenda kukwereka aho sigaye ntuye. Nyuma yo kuvi wawe, naga ari kure ni hafi. Ni hafi. Nah, byibuze niyo wabyemera ukahamara nk'iminsi ngaye tu. Niba hari nahandi wawe ufite uba. Wowe ari kumeze neza wowe. Cyameze neza uretse nyine uyu minsi ndwaye mu gakeye ari kumeze neza. Umva singiye kukubaza ibya fofo, sibyo? Kuko birashobora ko nawe waba utari. Ahubwo wowe simbizi tu. Uzi ko narindi guhiga fofo. Waba wari waramubonye se? Ntabwo nago ndabasha kumubona. Ariko nari ntangiye kumenya amakuru y'uko namubona. Amahirwe agize nuko nsanze ikiri. Nakubeshye ndo nari kuzakumukubita nk'ifuni mu mutwe. Waruzi ubu ngubu waruzi ko byarangiye. Yewe uretse kubona ari imaze kwakira ko apfuye igisigaye nari ngiye guhangana no kubona ifofo ngo mugutekereze. Nta kindi. Ni ukuri da. Okay, reka tugende unyereke ahantu uba. Ibindi turabiganira tugeze. Ntacyo bitwaye. Ariko nizere kuri buze kumara iminsi wanyu. Uko Imana sha no kuri mfasha. No kuri fasha bega deo kubiki muri iminsi utameze neza mbona umutekereza cyane ukubiki wihebye ugahinda ufite naka iki yagenze bite gira nshaka kumenya nukubiki wihebye niza ni mucyari wanyu hari umuntu wapfuye ndishimo ndabikora umuvandimwe wanjye yaba arwaye kuriya nishima gute ariko wamuganire kamubaze arena ko ejo nabonye mujya kwa muganga byagenze bite nibe bisubizo baba nyine mwasanze arwaye iki muri make namufashe ibizamini byose Yo ntane bicurana bamusanga. Kandi umuntu arimo araruka. Umuntu arimo arahinda imishyitsi. Anaruka nyine. Anaruka nyine. So ntumaze iminsi bibona. Ubisubira. Buriya se ntiwasanga. Cyangwa mugabura ibiryo bibuka ubiziho. Oya ndimo ndavuga. Hari akatekereza ngize. Nk'umuntu mukuru nyine. Hari ukuntu ku ishuri buriya abanyeshuri bagirana ishyari babona umuntu azi ubwenge cyane cyane nyine nka Valentine urabona ni umuntu ukuze ari cyapa sibyo ushobora gusanga azi ubwenge akaba aricyo bamujijije hari ukuntu umuntu akaba yaranavuye mu cyaro baramuroze njye nibwo natekereje ko yaba yaravuye mu rugo baramuroze akaba ari umuntu yabwiye ko agiye kuza i Kigali amurongera uburozi ko bwaba ari ubugugu Uburozi butuma ruka kuya. Garagaza imimenyetso hashize umwe igihe. Niba atararoza. Kuko yamuhaye amazi. Oya. Ahubwo ibintu arwaye ni amarere makaratifu. Ibyo utugaburiraho. Ukabyoza neza bikomuka ukabihana. Ibyo byo ndabikora. Ahubwo hari ukundi kuntu ku ishuri iyo umuntu aba uwa kabiri. Weho ubu wa mbere. Ashaka buryo ki yakwikiza kugira ngo none hasigare wari uwa mbere. Ushobora gusanga abana bari inyuma yagera n'ari umuswa. Ari umuswa. Ariko nanone ushobora no gusanga hari na malaria yerega hari umuntu urwara malaria ntibanayibone. Ushobora no gusanga nabwo wende iyo malaria ye itagaragara. Ariko ari malaria mushaka ukuntu mwamugura za kwaliteri.
uriya muhamwasha asukuna musimukira muri farumasi ukamugura kwa none se ubundi umubaje usanzwe asanzwe agira amarari kagaragara n'ubwambere nabibonye cyangwa wasanga n'ubwambere ngwaye marari nakaritemo zwo twa tugiye kuzigura bikancaho Yesu kuki mutazi ni nazuba muri mwasaze none mwebwe none arimo gupfa ubuse hari arimo kugongerera niho n'umugoro wanje kuza kuzigura nzimuhe basaze ngo nazizi ngo yari marara itagaragara urakira rega kwaritemo ikiza cyazo niyo mwajya kumunya buzima yazi bahahari gase si byakunda aho amenya ngo ngubwire ushaka ukuntu mugura kwaritemo kuko nta kubeshya iriya malaria ituma ruka kuriya shobora kuba ariyo mugihe sanga ari marara y'umusaraba Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse kakanya yitwa Dufite Imana Dufite Imana Mugore mwiza aragiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugore mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye ko ufite nundi Zenano ndakuje mu cyumba Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rikansubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubu wa mbere mu kuyireba kuko kanya tuvugana yahageze Iri gako ahubwo se wuribona ubu bona wana nyigereza eh akundi bwi buri ugira umutima cyangwa n'icyumbano baguteretse eh nibe nange n'umutima kowe ntabwo umugira niba barabusize kwa muganga na buri gukimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mba mbona ukoresha igice cyo hasi gusa Dufite Imana. Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya y'agahebuzo yitwa My Life in High School. Asari ya chuchu tura jimu na chari kumye maani. Mfana haji mbonya ni matera chime ya sangu inuchi jani dole. Here with acts like queens, nobody's going to watch you soon. So... Iri guca kuri YouTube channel yitwa MNTV Show. Nyarukira y'ubu wa mbere mu kuyireba kuko kakanya tuvugana. Yahageze. Akabari nawe